Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Amazina yanjye nitwa Ngirimana Sandrine, ndi umwe mu banyeshuri barangirije hano muri iki kigo cya Dominika Mazarero. Turamushimira yitangiye abantu banyuranye b'ingeri zose ku banyeshuri ndetse no ku babyeyi. Yatugiraga inama kenshi. Ni umubyeyi wacaga bugufi cyane, ni umubyeyi wahoraga atugira inama cyane. Umubyeyi wacu Sere Therese Kamanayo, nta muntu utamuvuga ibigwi bitewe n'ibyiza yakoze. Yakundaga gusenga cyane, aca bugufi cyane, areba abana, abagwaye, abitaho, cyane cyane abanyeshuri, abarezi ndetse n'abakozi bose bakora mu kigo. Ndetse ikintu gitangaje cyane, n'abo hanze y'ikigo barabozi cyane. Yakundaga guhinga, akunda gusenga, yaradodaga, afuma, yaratwigishije ibyo yabashije kutwigisha byose. Yaratubwiraga nimugera hanze bizabagirira akamaro, kandi ibyo yatubwiye koko ntacyo atatubwiye kitabashije kuba cyatugirira akamaro. Turamushimira cyane Sere Therese Kamanayo. Tuzi neza ko ahari ari ahantu heza cyane. Kuba Imana yamutwaye ntago niturire, ahubwo ni uko Imana nayo yashatse ko aruhuka, kuko yakoze ibintu byinshi byinshi binyuranye. Mu by'ukuri ntabwo nari nzi ko Sere Therese yambere umubyeyi, ariko kubyo yabaye umubyeyi ku bwanjye, numva ambereye umubyeyi ku buryo numvaga yuko ahari ashobora no gusimbura mama wanjye. Mu by'ukuri ikintu cyonyine yadutozaga no gusenga, akagenda ntoza gusenga birangira nanjye menye gusenga. Mu by'ukuri nanjye ubu ngubu ndi umukristo. Sere Therese yakundaga akazi cyane, ku buryo atatinyaga no kuza mu murima akadusanga aho twabaga turi gukora, akatubwira ngo bino bintu ni mu bikore gutya na gutya. Tukamubaza tuti sister, kubera iki wiyanduza ukaza hano mu murimo? Akavuga ati nkunda akazi. Yakundaga kutubwira ngo Mazarero nawe yakundaga gukora, akatubwira ngo kandi tugomba kugera ikirenge mu cye. Yakundaga kutubwira ngo ntitukajye dukora ikintu kimwe, tujye dushakisha n'ibyo tubona bigoranye cyane tubigerageze, hari igihe bizajya bikunda. Ikintu cyose Sere Therese yakubwiraga yakuremagamo imbaraga. Sere Therese iyo byabaga bigeze ku ifunguro, n'igihe atajyaga gufata ifunguro ku masaha yagenwe, kubera yuko yabaga ari mu dushuguri hirya no hino mu murima hehe, ku buryo ntabwo ari twe twenyine twamukundaga, n'abanyeshuri baramukundaga pe. Sere Therese uko byagenda kose twizeye yuko nubwo yitabye Imana
ari kumwe n'Imana pe kubera yuko yatubereye intangarugero. Sari Teresa, twizeye ko ahuri ugomba guhora udusabira kandi igihe nikigera natwe tuzagusanga. Kwa Mukankusi Françoise nkaba ndi umwarimu muri Sainte Marie Dominique Mazarero. Nagira ngo mbabwire gatoya mu gihe kitari kinini cyane twamaranye na Sister Kamanayo Marie Thérèse. Sister Kamanayo Marie Thérèse twamenyanye avuye mu Butaliyani aje hano aho twakoreraga, aje kwakorera ubutumwa. Ikintu cya mbere namubonyeho ni uko ari umuntu wicishaga bugufi, akaba ari umuntu ubana na bose, akubaha bose mu myaka yabo uko baba bangana kose no mu byiciro baba barimo. Icyo nicyo kintu namubonyeho mu mibanire y'abantu. Hanyuma mu bijyanye n'isengesho, yari umuntu ukunda gusisikariza abantu bose isengesho, ababwira ko Imana ibakunda, ababwira yuko ibintu byose biba kubera impamvu, ababwira yuko nta kintu na kimwe kiba Imana itagiteguye. Ku bijyanye rero n'imibereho ye yindi ya buri munsi nk'umuntu, Sister Kamanayo yari umuntu ufite ikintu cy'ubushakashatsi cyane, agahora buri munsi yumva ko agomba kumenya ikintu gishyashya. Icyo abonye akumva ko agomba kukiga, hanyuma nanone ubumenyi afite akumva ko agomba kubwigisha abantu bari kumwe. Ndabyibuka kuko njyewe kariyeri yanjye ni ibintu bijyanye no guteka no kwakira abashyitsi. Rero yaje atwigisha amaresete menshi, uburyo bwinshi bwo guteka butandukanye, ubwo yakuye muri Congo, ubwo yakuye mu Butaliyani. Atwigisha gukora za makaroni, atwigisha gukora za ravioli, atwigisha gukora makeke, atwigisha gukora amasambusa. Ibyo byose yahoraga bitwigisha. Kandi nanone mu bijyanye no guhinga, nabwo akatwigisha ko tugomba kugira uturima tw'igikoni, ubuso bukeya twaba dufite tukabubyaza umusaruro. Atwigisha guhinga imboga, atwigisha guhinga imbuto, atwigisha no kuzirya ndetse no gutegura ingemwe. Ibyo bintu nabyo yajyaga bitwigisha. Ikindi yakundaga kutwigisha ni ibijyanye no kuba umuntu yakwihangira umurimo mu kantu gatoya afite. Ndibuka ko yatubwiye inkuru y'umukobwa muri Amerika wajyaga acuruza ibishyimbo bikaranze, aricyo kintu cyari kimutunze. Rero uwavuga ibintu bya Sister Kamanayo ntago yabirangiza, ni byinshi cyane ku by'imibereho ye no ku byo yakoraga. Ari n'ejo bundi ubwo yaraye ari butahe, ndibuka ko yari akeneye kwiga keke, keke iyo mu mineke. Twarahuye, ibyo bintu arabimbwira, ambwira ko yabonye resete nshyashya. Rero icyo twamwigiraho cyane ni ukubana neza n'abandi, gukunda isengesho no kwitangira abandi, no guhora dushakashaka buri munsi. Tugomba kumenya, tugomba kunguka ubumenyi buri munsi uko bukeye n'uko bwije, kandi nanone no kubaho nk'abazapfa ejo. Ibuka ko yavugaga ko rega nta muntu ari kunye ko ndakubivuga ngo rega nta muntu uzaturaho nk'umusozi, ahandi namwe ejo muzahaba, ndategura kugira ngo ejo nzabone abansimbura. Sister Kamanayo twaramukundaga cyane, yatubaniye neza, yari umubyeyi mwiza. Twabanye muri staff, tubana mu murima, tubana mu misa, tubana aho twajyaga hose mu miryango remezo n'ahandi. Imana imwereka iteka, aruhukire mu mahoro kandi muri rukundo rudashira. Nitwa Nyirabariyanga Generose, nkora ku kigo cy'amashuri yisumbuye ya Sainte Marie Dominique Mazarello. Maze igihe kirekire nkora muri icyo kigo. Mu mirimo yanjye rero nahuye n'ababikira batandukanye, abayobozi b'ababikira, hari n'abandi babikira basanzwe twagiye duhura mu mirimo itandukanye. Nibwo nagize umugisha
guhura na Sœur Thérèse Kamanayo Imana yahamagaye itariki ya 13 z'ukwa gatanu imuhamagara mu kwezi kwa Bikira Maria ndetse no ku munsi twiziriza umutagatifu Domenico Maria Mazzarello ndashima Imana cyane kuba narahuye na Sœur Thérèse Kamanayo yari by'agaciro gakomeye kuko mu mibanire yanjye nawe ndetse no mibanire yacu nawe byagaragaye ko yari afite indangagaciro zihambaye indangagaciro zikomeye Imana yamuhaye hanyuma izo ndangagaciro nizo zatumye tubasha kubana neza ndetse no gukora imirimo yarashinzwe izo ndangagaciro zatumye agaragaza ubutwari bukomeye cyane mu nshingano ze yari afite igihe twabanaga igisenyi cyane cyane kuko twabanye igihe kitari kirekire cyane yaje kwimurirwa ahandi yoherezwa mu bundi butumwa ndashima Imana rero bikomeye kuba nabashije kubana nawe Sœur Thérèse Kamanayo yari umuntu wakundaga Imana yakundaga Imana bikomeye kandi yari umuntu washishikarizaga n'abandi gukunda Imana ndetse no kuyimenya no kuyiyoboka yari umubikira wakundaga Kiliziya ndetse n'iterambere rya Kiliziya twe rero nk'abarezi bo muri Sainte Marie Dominique Mazzarello nubwo Sœur Kamanayo yari umubikira ariko twe twamufataga nk'umubyeyi yari umubyeyi wacu kuko yagiraga urugwiro rwo kubana na buri wese yari umubyeyi udaheza yari umubyeyi watangaga inama kandi yaratwubatse mu buryo butandukanye natangajwe n'iminsi ye ya nyuma nanone twagize umugisha azigisenyi wacu ariko ntabwo twigeze tumenya ko yaje kudusezeraho kuko iminsi mike twabanye igisenyi muri iyi minsi ye ya nyuma yaragatangaza tukimubona twese twanejejwe n'ukuntu yahindutse twaganiriye mu buryo butandukanye ku buryo yadusanze no muri staff mu biro aratuganiriza twese turanezerwa hanyuma igitangaje nuko agiye kugenda umwe muri twe yateye indirimbo wenda sinanayisubiramo ngo nishobore ariko twese turayizi nk'abayoboke ba Kristo muri Kiliziya Gatolika ari wateye Thérèse mutagatifu twese turikiriza ngo udusabire arongera ati Kamanayo Thérèse mutagatifu twese turikiriza udusabire
twebwe rero twabonaga ari ibintu bisanzwe kuko twari tumwishimiye tubona ari ibintu bisanzwe ariko ntago twari tuzi ko ari ubwa nyuma ariko twari tuzi ko aje kudusezera turangije kuganira muri staff ageze ku muryango yaradupepeye ntago twigeze dutekereza ko agiye kutuvamo ariko niko byagenze yatuvuyemo yitaba Rurema atuvamo ari umubyeyi wacu ndetse ari n'umubikira ukorera Imana birenze twasigaye rero twishimye ariko ku munsi ukurikiye nyuma y'umunsi umwe ndetse niba ari iminsi ibiri nibwo twumvishe iyo nkuru y'incamugongo itubwira ko Imana yamukunze Imana yamuhamagaye kuko turi abakristu tuzi ko ariyo nzira yonyine yatugeza ku Mana yaritaye aragenda certes kama nayo Imana imuhe iruhuko ridashira.